Dore n'uyu nguyu niwe wanteye inda. Ibyo byavuga bya papa we na mukuru we ntabwo mbazi. Ni uwanteye inda gusa, abandi sinshaka kubamenya. N'uyu nguyu. Akanyeshuri tubona hano se? Akanyeshuri ka hehe? Kabiri yo mu cyapa. Uyu niwe wanteye inda. Ibindi arimo kuvuga, urabona yambarishije ubunyobwa. Gatatu yo mu mukono. Umunyeshuri nta munyeshuri umurimo. Umva. Kabiri yo mu cyapa. Ariko wowe witwa nde sha? Eh? Witwa nde? Yewe. Wowe nyine. Yewe nitwa Manuel. Hari undi muvukana? Yewe se. Eh. Yewe njyewe. Wowe None nyine. se hari undi turi kuvuga? Ni wowe turi Mukuru wanjye kumwe. Mukuru wanjye yagiye ku isambu. Papa nawe aza nimugoroba. Ariko mukobwa, urakinisha twebwe abayobozi koko? Umwanya twatetse usanga ukaza kutwereka umwana w'umunyeshuri utuje n'imyaka 13. Uretse Kado. Kane karame. Wese utajya ku ishuri, isaha ntizageze. Eh? Utajya ku ishuri. Ndi kwiga. Ajya mugabo kane guteranyaho kabiri ni kane. Izo ni kiri bugiye kugenda. Gatandatu. Ubwo twereka umuntu kabiri, ugutendeka ko dukinisha. kane Urumva neza? gatatu. Twebwe turi abakozi ba RIB. Urumva neza? Laborari. Ntabwo ari library, ni RIB. Ikigo gishinzwe kugenza ibyaha biba byakubye by'ihohoterwa. Data mugabo, kabiri guteranyaho gatandatu ni karindwi. Twebwe kudufata rero ukatuzana ku byaha. Utazi gatatu guteranyaho kane ngo ni kangahe? Papa ntawe wari. Utaruzi mu mutwe neza. Ajya ku kazi. Ubu tugiye guhindura ikirego, sibyo? Gatandatu. Ikirego Batanga ni kangahe? Umukobwa turamushinja ko yadutesheje umutwe akaza kutwereka abana bato Gatandatu, ahubwo ushobora kuba waragize ikintu cy'ihungabana, urumva? Karindwi. Genda utekereze neza ahantu waba waranyuze, ntabwo ugatinda twe kuza kudukinisha twereka abana bato. Papa ntawe wari, mukuru wanjye yagiye yararuguru. Umva neza mukobwa. Gatandatu. Ariko umwana muravuga, umwana murimo kubona hano ni uwuhe? Umwana ufite umutwe ungana gutya baho, umwana ufite ubwanwa bungana gutya baho, murabona yiyambarishijwe ubunifomu. Agiye ku kazi. Umwana wa hehe? Umwana wa hehe? Papa agiye ku kazi. Ahubwo mbabwire. Kabiri, Ushobora kuba ari njyewe gatatu, wayobye inzego naje. Karindwi. Iyo bibananiye, Njye ndiga ikigoroba. nikomereze njye gushaka abandi bamfasha, kuko nta mwana ungana gutya. Ndiga ikigoroba patro. Niba mwitegereje neza, nta mwana ungana gutya ubaho. Karindwi kane. Sinzi ahantu Gatatu. murimo kureba, sinzi n'ibitekerezo byanyu ahantu biri. Uwanteye inda n'uyu niwe naryamanye nawe. Ibyo kuvuga ngo papa we ngo ibiki? Mukuru wanjye ntawe wari. Mukuru wanjye agiye kumuzana bombo hariya. Yabanye nawe si n'ubwa kabiri. Ngiye mumbwire. Mukuru wanjye aranza nabi. Akora ataduhene. Ni umusaza. Acyafite n'umubiri w'abana uyu rwose. Kabiri kane. Ziri fomu nizo wigana ku ishuri? Eh. Ase kuba yigize ikigoryi gutya, kuki yabashije gutera inda? Ashaka kuba tuzi neza Eh. uyu musore. Ntacyo, reka mbihorere nigendere njye. Mukuru wanjye ndamubwira ko wamusaka. Umasha peti, amasomo meza usubire ku ishuri, urumva? Mwige neza rwose, reka kwa Uzangura bombo. Nza kugurira bombo. Na biswi. Wowe uziga ko gatatu guteranyaho kane ngo ni kangahe? Eh, kabiri kane gatatu. Eh, sawa. Eh. Ndavuga ko mwaje. Wazangura ya biswi yo ku gati. Eh. Gatandatu. Jesus is Lord. Abona. Uraza ukanasubiza ubwenge. Ibitwara bivumba abakobwa musigaye mwaregise. Murabatera inda mukaza mubeshyira abantu usa wabona ufite ubushobozi bwo kurera abo bana njyewe. What? Gende muzima n'ikimenyi. Jesus is Lord. Dogo, hariya kuri kiriya gipangu ni hakorera. Noneho turagenda gahoro gahoro, nta muntu urimo kuvuga. Noneho murebe ibyo nababwiraga ko atari byo. Ni muzima, nta kibazo na kimwe afite. Aya masaha nibwo abaje gufata imodoka. Muze tugende, hanyuma mubereke, murebe ko tutamugwaho. Sha, uriya mubosi ariyemera imodoka ko mbonekeye. Ubundi ubugambo aba afite n'ubwenge, bakavuga mu bupantaro gusa budashinga. Uwo mukobwa urongera kudukinisha. Muze tugende, njyewe ibyo mbabwira. Ameze kwa kundi iyo dukora bikaba. Muze tugende nyine. Tuba dufata icyemezo cyo kukujyana ari wowe. Nizere ko dufite ibihamya bifatika. Aragura imodoka, uretse arabona idakeye, we cyiyemera cyane cyo kuyicisha ibintu. None se ko ariko naje asaba? Mva dore ngaha. Ubu rero igikurikiyeho ni ukwinjira tukareba. Icyo nzi cyo hahagaze hariya ku modoka, kandi ubwonko bwo muraje mu mbere imbwa nk'ejo bundi. Twizere ko ufite ibihamya bifatika, kandi ikindi twizere ko atari wa mwana udafite ubwenge wongera kutuzana. Jesus is Lord. Ahubwo keretse niba ari wowe udafite ubwenge, kuko uwo nenda w'ubwenge arabufite, yabashije gutera inda, ahubwo wowe niwe udafite ubwenge. Nshobora kuba narabayobye mwebwe uko muri babiri. Ngiye kureba ubwenge bwanyu ahantu bushingiye. Kushaje wahanagure, ntabwo urayirangiza. Ngo iki, boss? Ku muntu utayogeje byagenze bite? Ndimo ndayihanagura, ndaza kuyoza nimugoroba, boss. Kubera icyo utayogeje? Ndabonye idasa nabi, ndayihanagura, boss. Gabanya amagambo ya mukobwa, uzi ko usuzugura inzego z'ubutegetsi nkatwe, tukadusuzugura, ugadushaka kudufata ibintu badafite ubwenge. Twebwe ubundi aho tugeze tugafata umunyacyaha tumeze nk'imbwa itari kuri inyama, urumva? Twebwe nimba ari aha ngaha uri serious, kari aha tugende umaze wirebera ngo turakurenganura, ariko nizeye ko atari cya cyana kitazi gukata tugutanya kabiri ngo ni kangahe. Tugende, jya imbere. Ariko sha, uzi ko umaze kurengwa sha? Ari njyewe nari ndi wahaye ndakazi. Ni wowe, boss. None se kuki udakora ibyo nakubwiye? Ako se ko nabonye idasa nabi, ndayihanagura, ndaza kuyoza nimugoroba. Ugize ngo Ahubwo wibuke uza kunsukira n'igiceri cy'100 cyo kugura wowe. Dore ni ahangaha, nta nubwo haba hakinze. Mwinjiremo mukore akazi mushinzwe, mugabanye amagambo. Ntabwo tumusiga. Cy'imbere, cy'imbere. Eyo. Cy'imbere, tugende. Ariko se sha, njye mbona kugira ngo uhanagure no hejuru, iriya ndayisohoye, n'iyi ngiyi aho ngarukiye nsanzwe. Komeza, komeza, komeza. Ah, wikemva, komeza, komeza ukora ibyo wakora. Papa, papa nta wapi. Komeza ukora ibyo wakora. Tonto. Ariko papa nanjye yagiye. Nanjye nkabibona koko. Ubu se murabona nababeshyaga? Twakumenyekana. Njyana ya bombo yabitwe ku gato. Nayikuzaniye sha, yabomba nayikuza, wayumvishije niyo. Ndakurega kuri papa. Twaje Ikintu twagufatishije cyose turebe. Kare. Reba telefone afite, reba telefone afite. Iriya papa. Umwana Iriya papa. w'umunyeshuri wamubonye? Tonto, njyana ya biswi yo ku gati. Umva, uzi ukiri gushinzwe ubu ngubu tuvugana? Papa yagiye, narinjye kureba imodoka ye. Papa yagiye mu kanya, urabisobanura ko papa yagiye. Aba muranzaniye. Muzajya mutera abakobwa na rimwe yiza mwigire ibiti. Tonto, warabimenye bya bintu kabiri gatatu Cyatse. gutera. Ibyo reka tube tubiretse. Njye mukwe, papa agiye kujya mu bukwe, ambwiye nambare neza ngereze, tugiye kujya mu bukwe. Papa arambwira ngo bombo ku gati na biswi. Tuza. Tonto. Tuza Kabiri tuganire. guteranyaho gatatu, warabibonye? Kari gutanya mbikubwire. Jesus is Lord. Garuka. Tonto, cya kigabo cyashaka kundira bumva papa nyihereye icyo ngicyo nacyo, ubushyira cyane cyatwarahuye cyagiye gishaka Se kunyambura boss. biswi yanjye. Kuba ari muzima barakuroza. Apostle, we Ni hear. boss wawe? Ni boss wanjye nyine. Iki gifite umunwa munini Icyo cyane, turagiheraho. Kiragiheraho cyane. What? Mwijyana hirya. Tujya hese mva. Ntabwo tuvanga. Vayo hano nawe. Tonto, do uyu mukobwa niwe wamereye ya biswi wari wanzanye. Gusa ze utaranyishyura biragenda gute? Papa ntabwo araza. Nihorere, ibyo nibyo yakwigira biramuvamo. Icyo ngicyo. Ariko uyu ni boss wanjye. Twaje ni boss wawe, twaje tuzi hano ko ari boss. Tonto. Nahagarare neza. Do, tonto, iki Yemwe. ngiki, iki ngiki nicyo cyane ya bombo yose wari wanzanye. Hagarara. Iki ngiki. Hagarara. Ibi ni ibikira. Ni ibi ngibi. Tuza, tuza ngusobanurire. Uyu mu boss wawe tuzi neza ko ari boss wawe, uretse ko yigize ibi ngibi kuko tubonye yateye umukobwa, uyu mukobwa amutera inda, arangije aramwihakana, none tuje kumutwara kugira ngo aryozwe ibyo yakoze. Papa nawe Ari understand? Aragutwara mu modoka. Wowe niwe tugiye gutwara bitewe n'ibyo wakoze. Papa araza kuntwara. Ubu ugiye kujya Ntabwo uburana tugusiga. uri muri gereza. Oya, niba ari ibyo namufasha mu aname. We aravana kwishyuye. Naba nk'aba bandi. Hagarara neza, hagarara neza. Hagarara ahangaha. Nanjye Hagarara nkabibona. neza. Hagarara ahangaha da, ntabwo Barakundira ngo. urampa yanjye mbere yo kukutwara. Noneho igikurikiyeho, What? twageze iyo twageze ahaba atubwira ngo ni umwana, ariko nanjye nkibaza umwana ufite agahanga gakomeye nka kaburimbo ya kera. What? Amatwi noneho wagira ngo ni ya miringoti yayo, ubu bwanwa wagira ni jaride bateye ku ruhande, iruhande rwa ya kaburimbo. Jesus is Hanyuma ngo Lord. umwana, ariko se ko mbona wigira umwana uteye inda y'umwana umwe, uteye impanga byagenda gute? What? Ariko njyewe ndibaza, kuri kuvuga ngo uri umwana, abana b'iki gihe bavukana ubwanwa hasi no hejuru. Ibyo se byo bizanye gute? Ubuse ko ufite ubwanwa kamwe, bubiri, butatu, butandatu, wowe ufite ubwenge? Urabara neza shana, ibyo wigirisha bara neza. Uko twahageze twaje twambaye, urumva? Ahubwo ukuntu ibintu bimeze ubu, tugiye kukujyana amaguru adakora hasi mu gihe cyose utaremera n'icyaha kandi urakeye. Dore. Ibyo se byaba birimo? Umva. Mutwara umuntu, mureke kunyicisha izuba, ngenda ninaniriwe. Mwese murangira he? Ubona abayeretse simubagejejeho, ntimubibonye ko ari muzima? Papa ntabwo araza. Mvane ku zuba. Reka ngere gutegereza. Aganga kameze nk'insina zishaje. Ntabwo ducika. Umva, turagenda, turakujyana kuri gereza, tumujyane kuri gereza, tugenda. Mureke mbabwire. Reka bisobanure neza, tubwire neza ukuntu bimeze noneho. Njyewe umukobwa uriya ndabona atari yanjye. Kura mu kanwa, ashaka ni agasuzuguro. Nyine reka njye mbabwize ukuri. Uriya nda ntabwo nayemera ko ari iyanjye, kuko njye umukobwa mugufi namutera inda? Ubu se urabona yabyara umwana? Uracyabihakana? Reba ukuntu angana. Iyi nda nubwo nabona arayimuteye, wenda yari kuza akambwira ati muhereze amafaranga make agende arebe ukuntu yakwibesha, ariko ataje kumbwira ngo njyewe twabana. Ubu se umukobwa abona namujyana iwacu? Yagiyemo. Uracyabihakana? Yagiyemo nyine ko hari harangaye. Turacyakujyana niba ukibihakana, tugende. None se ubwo ngubwo mbarata afande, njye reka musobanurire ibyo mvuze, ntabwo byumvise. Oya, urabivugira mu bintu. None se ubundi njyewe urumva icyumweru kimwe naba nje nahita nerinda ako kanya? Urabivugira mu biro, tugende. Hari aho byanditse ko inda bayiterera igihe runaka? Tugende noneho, ni imigeri gusa. Tugende sha, urabivuga neza. Ayé mi tèmi bá mi. Tugende shada, n'ubufutse n'utubuno dukomeye. Urabivuga neza, urabivuga neza. Warakuze, warakuze, warakuze. Cyo kwigira abana twabikana nanjye inzego z'ubutegetsi akabuza gusa washaka. Jesus is Lord. What? Ndumiwe koko. Funke. Ntabwo nari nzi ko ababosi b'iki gihe ari imbwa koko. Umwana umwe yateye inda, ananirwa no kumara n'imitungo afite koko. Ababosi b'imbwa baragwira koko. Yesu we! Nzaba ndeba da.